ejo bundi Balthazar agirwa umwere ese agirwa umwere mugeze kuri video za kangahe challenge za Balthazar twakoze challenge ngize kuri wenda nakoze challenge nka zingahe video nakoze kuri yacha kureba tu kureba zari ziri hanze se burya video za Balthazar zabonye kutureba akabonaga amawushu kabashizeho akantu kagapope gahishe ibintu video za Balthazar ari kugaragara amasura gusa biranejeje cyane nananshimishije kuri so video zitarabagezeho aha warazirebye ntabwo nigeze nzibona wabwe n'iki ko ziri hanze zari zihishe nazibonye zihishe biranejeje ko mutarabirebye kuko biba bintu yazibonye nyinshi cyane ngira ngo kuri Rocky Entertainment yarabisobanuye aba kuntu kureba biriya bintu ari bibi cyane noneho ku rubyiruko ese Kavuna biriya bintu waregeze ubirebaho na rimwe uza hano nakuriye Kavuna nawe arabizi bikokora bikokora tumwihorere ntabikokora ngiraga inama nta kindi kintu akora kidasanzwe ikintu kidasanzwe yakuruza na Kavuna ko Kavuna niko nakisha kintu cheka vuyoze nta chope uzibye Kavuna se hari undi muntu ugira Kavuna umuntu uzigize mu buzima bwanje dore n'uyu nta wundi muntu ndiranje akadoze abafana banje nabasaba ahubwo akantu kamwe uwampurira na Kavuna dore kumwica nje byarananiye ewe muzamfashe rwose rugari ndarubahaye mwakibatura urukuntanga urugari mu buzima bwe ikintu nanga cyambere umuntu uri kumoso bwanje ikindi kanizere ko ndi iburyo reka nkubwire buriya ikintu nanga cyambere nuko banategura ibintu ntibigende nkuko nabiteguye ariko wenda ikiriho cyiza nuko niziye kubyakira ari igihe utegura ibintu ufite wenda intego runaka ushaka kugezaho ibintu byawe cyangwa ufite ikintu ushaka gukora ugategura rwose buri kimwe ukabiha umwanya ukabiha ibitekerezo hakaza izindi mpamvu zitaguturutseho zikabisenya cyangwa zigatuma bitagenda neza nkuko wabishakaga umukameraman abakameramani shira mu beat abakameramani abakameramani bakomeye cyane ndu umwana muri ba ndu umwana wa 12 mu rugo abanza bose ishirenda mukubita ingegera ndayikubita urwana wibi 12 mana babyeyi ninongera gukuramo amarinete ndagusatura cyo vuga kunyara mu buriro bunini nabicitseho bankubise igisura bankubita no mwase kera waceceka Kavuna nkavuga ibintu bambajije ziba bakubitwa n'inkuba bakubita umwase ku kanyoni amazina y'ababyeyi bitwande amazina ni Ndiko bwa John Brady yego ayubahanzi ubwo nibikoroto uhanga giki Kavunda kwanza mubanze mumereza amadarubindi ganje nahoze sinahoze kugeza wumva nongera kuvuga cohora niba kubaza ntako urukubaza icyo wareka kunsabura numubaza nje ntago ndavuga sibazatubwira wongere wumva imvuze mubaza ibyo vuga arangize kandi nanjye nivugira kandi ikindi mugabanye ibintu byo kuzana sibaguhera aho nyine bakakubaza mbere ushaka ukuntu urabaza ibibazo tutaragera hano duhurira sibyo umere nk'utambitse ikintu undi duhuriye nta hano duhuriye sinacecetse mbezi ko nazibyo ceceka nyine ziba muri parike muri Kongo hanyuma bikoroto umunsi wa none bikoroto ni muntu ki uzarabona ari umuntu yemwa afite ubumuntu uyu wambabarira niwe babajije watakawe bikoroto ni umukinnyi wa komedi ego nyina mwirebero TV usibye ko nanjye hari cano mfite nshaka kuzamura yanjye
kugira ngo nanjye nkore ibyanjye nzamuke yego mfite na TikTok bikoto ko ngo iyo atari imwirebero atari no kuri televiziyo ye aba ari hehe hano mba ndi ku ishuri umunyeshuri wo mu wakangahe wiga iki ndi level 4 aho wabyita nyine muri ibintu bisanzwe wabyita nka senior 5 mu bijyanye na networking and internet technology yego byiza cyane hanyuma rero Kavuna amakuru mfite nuko ngo ejo bundi ari yiyahuye kubera umukunzi nibyo nyeshu sobanura izindi Kavuna ariko mwayije nawe zibya ko kabyobonaga nakiyahura nkiyahura bikahura ikaze ikintu nkunda cyambere ku isi ni ibiryo kandi nabyo nabibuze ntabwo nakiyahura ni iki kintu cyatuma wiyahura usibye ibiryo Dunyuri n'umukobwa Dunyuri umukobwa yatuma wiyahura mwaba mwapfuye iki cyangwa se wumva ari he kosa utababara ku buryo wakumva wanakwiyahura umukobwa ankunze akiyahura nanjye nahita niyahura ariko atiyahuye nta nakiyahura bikoroto niba atari ibanga wasoje ryari kusuba mu buriri kunyara mu buriri ntubeshye kunyara mu buriri yego dore uretse bumve kavu mwana wamfasha kututavuka hamwe kunje ndi uwimusanze waje urahura cyo vuga kunyara mu buriri ubundi nabicitseho bankubise igisura bankubita n'umwasi kera waceceka Kavuna nkavuga ibintu bambajije ziba bakubitwa n'inkuba bakubita umwase ku kanyoni kavumva n'amadarubindi turwana tubwire kera dore ubu nkinyana mu buriri bakundaga kumbwira bati uzabyuke mu gitondo cya kare ituri ubundi uje kuteke twagiraga amateke urebe amazi gaharetse uganywa uzarekera gusoba mu buriri cyangwa ngo unywe amazi y'insina ngo uzarekera kunyara mu buriri ibyo byose nari bikoze biranga kugeza aho nararyamaga mama niwe wazaga kumbyutsa nkabona narebera munsi y'urugi nkabona igisura aje n'igisura cyangwa kindi gihe aje n'umwase ubwo ica nkubitishaga nyine nico ako hari umusigeze kumubita nawusobyemo noneho afata amatera nkaguca ari nyamyeho yaraje ubundi arankubita amaze kunkubita arambwira ati jyama kuri mate jyama mu nkari zawe njamo ndaryama ndigaragura hanyuma afata noneho igisura bagukubise igisura noneho uyisuje mu mazi mu nkari nzijamo mazije kuzijamo afata amatera ayimboheraho nka guca arazirika byarandiye ndafurutwa maze gufurutwa kuva ico gihe ntaho nongeye kunyara mu buriri ako kanya wahise ubicikaho n'ejo bundi yego hanyuma Kavuna ufite ababyeyi bose mama papa urimo nakwanga iwanyu mbita ababyeyi wewe sinamuretse ubu bitotse ari kuvuga ni by'umwana wareze ibu n'abafite ntabakoreraga uramushoboye se umukubita uramushoboye mbwira kuri iyi televiziyo yitwaga Isherena TV byose ni utabizi tunyuzaho filime y'inyamerika inkumi n'igipfunsi twacishaho inuza y'aba nyetayilandi ababyeyi ndabafite yego ndi umwana muri ndi umwana wa 12 mu rugo ababanza bose Isherena ndamukubita inyegera ndayikubita urwana bibiri 12 mana ababyeyi ninongera gukuramo amarinete ndagusatura aha cambara uvu nitonze ntabwo turavuga yego foto nigeze nivanga mu bintu byawe iby'inkari byawe nabyivanzemo uri kuvuga ngo nabicitse hejo none se niba nabicitse wenda ubu munsi ntaho nanyayemo n'ejo nizeye ko ntazanyara 11 ni abakobwa ndi uwa 12 byiza cyane hanyuma rero Kavuna uyu musore ari muri sinema ni byiza biranamutunze maybe ariko ni ye challenge wahuye nayo muri sinema niyo ngiye kubaza n'ubundi kuko bigutunze bya nyabyo imbogamizi
nta challenge n'imwe nigeze mpura nayo muri sinema. Yes, hanyuma bikoroto ukijya gukina filime wapresizaga icyo utabonye wumvaga wabona icyo ariko ntukibone. icyo numvaga nabona Yego. waceceka nari nshaka kuzabona abasitari narababonye. ubwo ikindi kintu nshaka kuzabona nashakaga kuzabona Yego. ntabwo ari ukuvuga ngo ntabwo nzakibona ntegereje ko nzakibona. ubwo birahari Aragushubije ariko ushizemo ubwenge wumva aragusubije. Yes, ndabyumvise ni n'umuhanga cyane Kuri numvise kivuze ubu. Hanyuma bikoroto kora ikora gukina wambaye ibirenge. nkunda gukina nambaye ibirenge kera nta ariko byagenze rero. dore ubundi hari filime twigeze gukina mu Irebero TV bari kunyaka iniforome n'ibintu byose nari nambaye n'inkweto bazitwayemo baje kubigurisha ubwo byose babigurishije hamwe ntago inkweto nyine nabuze undi muntu wamfasha ngo ngurire inkweto Bigende mutanga inimero kuri Shanati bakugurira inkweto. 079 55 6 7 Amazina waceceka amazina ratani ndiho ku bwayo John Brad 079 55 6 7 2 Yes, Brad, urakoze cyane byose nashaka kuryumva. Brad. Yes, kabona. baguru ko Nelson. Yes, kabumeze neza nawe? Ubuzima bwawe urukundo buhagaze gute? Ni ibintu biraho biri nko mu kirere baga ntegereje igihe nyine nzabonera bigiriye bizamera uko. Nta sheri? Oya. Kugira ngo umugire. Nta sheri ufite? Aramufite? Ubu uramubajije. Dunyuri se naho senda bino bivugana kare. Dunyuri nta sheri wawe. Urabihakana. Dunyuri uramuzi. Ashaka kumukuburira, kumuvomera. Umva ngo bazi ikibazo cye. Niyo ngiye kumugezi namutanze gutonda umurongo. Atagambira ati "Vayonari nagutondeye" akamuhereza injerekana akamuvomera neza ubwo wambwira ngo nta mugundanaga. Twari kumucingira gishiki cye kirwaye amavunja. Siko byarimo. Singaye nguko kuzoshaka TV rero twahuye n'abanyarwenya umunsi turaseka mpaka wana ni mpaka nta gahunda yo kuhisha amenyo ubwo turaseka mpaka kuko turi kuva mu byiza tujya mu bindi. Hanyuma Kavuna usibye kuba akina ferme ari muri cinema action uyu bundi Kavuna wo hanze ya cinema ninde? Kambeseri. Mbo ndu umuntu uraho usanzwe ndi umujene mutoya. Ibyo nkora ibintu byinshi hari n'ibyo mba numva nakora nkora filime n'editing ama video n'editing ibyapa n'ibiki byose umunyamakuru negura ibyo kurya ntungereranye ni Jessica ico utakimbajije nzabakorera ikirisite kinini kiriho ibintu nkora n'ibyo nashobora n'ibyo nteganya gukora neze iyo wirabye ibyo bintu ukora ubonaga bikumariye iki uhitamo kunyara ku buri aha reka ntabwo uri umuhanzi nje ndayifite. Okay, noneho ntabwo ushaka kuririmba iyawe ahubwo fata akapera uririmbe nyine like uhimba indirimbo ihimba ariko ihimbire cameraman uri kudukurikira ushyira ibyo yambaye byose aho nabimurusha tugeze mu by'ubuhanzi bibaga bihindutse cyane mutange cameraman twagiye ambara nk'iby'abahanzi mwana twagiye tangiye kunkora jibaga wa ceceka ariko kuko bavuze guhera kuri nje niho bahereyo twagiye bikorote. Cameraman yambaye inkweto z'umukara penti y'umweru agakoti k'umukara anyuma arenzaho flat cap yambaye n'udukuteri ubwo rero ayi mama wa kipepe kipepe urukurimbira cameraman ni njuru kuririmbira nese wazo uri kuririmba buriya. Okay, nacyo biko twabyumvise ka twumve na Kavuna ntabyo twumvije yaririmbye nabyumvise. Okay, nawe duhera Kavuna nagomba hayo cameraman nawe mukosore twagiye ushaka rapu ibigenda buhoro ariko ni ndukubajije ibyo iririmba ibyo uririmba ibyawe ndi kuririmbira aha wagabanye umuntu
imbere bahetse umubyeyi kuririmbira kari abakameramani mu cyongereza babita abakameramani mu cyongereza abakameramani mu cyongereza bitaga kameramani ngera nyibajije gahoro numva ibintu bivuze cyane twagiye kameramani uravuga ingahe uravuga komeza n'ikindi kibazo nese nganyumvira izina ry'Imana hari ukuntu indirimbo ya Bruce Melody ijya gutangira agatangira kuvuga za yuhu niyo zibaye naratangira n'umugabo azivuga akangaye umva reka mureka ririmbe nawe waririmbye ni izindi ririmbo ijya maze kumukira imirongo twagiye kameramani abakameramani umukameramani shiramo beat abakameramani abakameramani bakomeye cyane umukameramani ukomeye cyane shiramo akabagore cyane umukameramani ukomeye cyane bakuzanira bibirera abandi nikose muhinduriye he mwambariye he uhagaze angahe nananga tuvugana kanze tubare urukweto y'ifosi 22,000 ipantaro 12 oya 20 uceceke wikiyiba man yisi tuyibarire 25 mupira reka tugubarire muri 15 wajuriye se wajuriye kujya nageze ngahantu njanye barajya nabijyo watwaye twategereje ko twakira turabibura bikora toba ni cyo kintu bakwiye mu buzima bwawe ukumvura babaye ikintu bakwiba mu buzima bwawe ukumvura babaye banyibye mama ni cyo kintu bakwiba mu bintu utunze mu bintu ntunze se ni imyenda nkina no muri nsara mwireba uti imyenda bayibibyo atawumbuza ngo hanyuma akavuna se ikintu banyiba ibyo ni telefone bayibyo uba wumva bakuhemukiye cyane iyo umuntu ajyanye telefone aba afite amahirwe yo kujyana social media zanjye kandi ubu ni we njye ubwo n'ubwo ngo byaba ari ugufonda bushya naba nsigaye wenda mu irebero ariko izindi platform zose aba zifiteho uburenganzira kereka kugira amahirwe wenda ikaba yajyanwa n'umuntu winjije utari buhita ajya kureba ibyo biboro ariko umuntu ayibye azi ko ari yanjye yibye tayari ibyo bintu kavuna uyu munsi wa none telefone bayitwaye kabisa uba wumva ari ibintu bimeze nabi cyane mu mazi uyu munsi wa none rero biranshimishije cyane ko platform zari zose ikintu wubaha kubera ko urubyiruko rw'uyu munsi rwabaswe na social media ku buryo aba yumva ko nyine telefone ayibuze mu buzima bwe ugahagarara ariko nyine iyo uyiguze kubera hari ikintu kirimo wabura basi ukababara atari internet atari kwirera y'amafilme se y'abaroki ya whatever ukayibura kubera ko impamvu nyine harimo ikintu kiri big bari byiza cyane courage rero kandi platform zawe ngira ngo tuzitubwira hari kugira ngo tusanagusure tukubone hehere TikTok hari Instagram byose ni kavuna kuko cyose no kwita kavuna iryo zina ryaturutse ku nkinamico iriya nkinamico isohoka apana isohoka kuko ni iya kera cyane ariko twayaga tubyumva bagenda bayigaruraho ku ishuri rero icyo gihe sinzi wenda wagira ngo ni nk'ikigo cyose cyari cyayumvishe tujya ku ishuri mu gitondo ari kavuna turi kuvuga ari byo turi kuganiraho ari ibintu nk'ibyo byagezeho ibaterime ku buryo umuntu wese ugize akabazo bahita bambwira ati warushye wakavuna cyane cyane noneho njyewe yangiyemo cyane ugize akabazo nkavuga nti warushye wakavuna abantu imikino ariko narushye wakavuna iboro nk'ibyo hari undi munyeshuri rero twiganaga we yanabikoreshaga cyane kundusha ribanza kubirye ariko nyuma aza kubireka
njye bingumamo akantu kose warushyuha akavuna birangira bigenze uko nguko nyine bakajya bahamagara akavuna byitwe utyo rero ntabwo nari nzi ko rizantunga byari ibintu biraho kandi ni kuri courage uri mu murongo mwiza umuntu wese yakwifuza ko umwana we cyangwa se umukomokaho yajyamo Bikoroto ni izihe challenge wakuriyemo nazo muri sinema challenge naba narahuye nazo ishuri ishuri rishobora kuba riri mu bintu byatumye ntaba ndaho nagakwiye kuba ndi urugero njye mbona ko ishuri iyo riza kuba ntari mu ishuri ubundi n'imyaka nabaga ngezemo iyo mba ndi mutoya ku myaka mfite nari kuba ngeze ahantu hashimishije ariko nanone nkavuga ni ishuri ni ikintu gikomeye cyane kuko ishuri urivanamo ibintu byinshi hari ukuntu ishuri njye nabihuza n'Imana kuko hari ukuntu Imana nyine ireba ko ikintu wari ugiye kujyamo atari cyo kirakuzamura ahubwo icyo urimo ko ari cyo kirakuzamura yego mama wa Bikoroto na papa Bikoroto bavuze iki mu buzima bwa Brad ni byose kuri njye yego nuko navuga sese barabyumva bakaba bagushigikira bavuga bati mwana wacu courage cyangwa se ari izindi mbogamizi ziza ku ruhande rw'ababyeyi baranshigikira kuko nk'iyo ndi mu kigo nkavuga ni nkasaba uruhusa aba prefe nkababwira ni ngiye gukina mu rugo bakambwira ko mfite kubanza navugisha mu rugo nayo babwira bagahita babyemera vuba vuba kumva ko ni ikintu gikomeye kandi kinyereka ko banshigikiye courage rero ni kuri courage cyane kandi yagasana akomeza kwagure muri byose hanyuma Kavuna nawe kwiga menya byararangiye hari kuko mbona wenda mu video zose arimo ariko ndagira ngo timu Irebero TV ivuze iki mu buzima bwa Kavuna muri rusange cyangwa se Kavuna yari wari wenyine icyo gihe bajya kumwita ibyo sinako ntiyari kurema Irebero ahubwo noneho Irebero ryaje rivuga iki kwizina rya Kavuna icyambere cyabayeho ko ari ugufata iryo zina bikava ku kuba wenda hari umuntu wari mpamagaraga bisanzwe rikajya kuri public rikajya ku isoko wenda ubu ngubu ntabwo biraba ku kigero kiri hejuru ariko bikaba bizagera ku kigero iryo zina ryatunga abantu barenze umwe sibyo kuko nari kuryitwa nkanaguma ndyitwa nyine biraho bisanzwe ariko Irebero rivuze ko iryo zina Irebero ryatumye iryo zina rishobora kuzatunga abantu benshi barenze wenda nge barenze abavandimwe barenze famiye n'abandi kuko ubu ngubu nshobora gukorera ikintu cyane n'urugero nkagira abo mfata hanze bandi tugakorana bikazabyara umusaruro bikabatunga natwe twese bitari ku izina rero ku buzima bwanjye basanzwe Irebero ni ishuri rinini riruta nayo nize imyaka myinshi nka 10 n'ingahe ariko ryo ni ishuri rinini riruta iryo ngiryo nuko tugana ku musozo rero Bikoroto ijambo rimwe kuko kunzo Shena TV n'abafana bawe muri rusange ijambo rimwe navuga ko bakunze ba Shena TV ndabashimiye yego cyo navuga ko bafana banjye ndabakunda kandi mukomeze mu nkurikirane kuri TikTok ni Bikoroto kuri YouTube ni Bikoroto TV yego kuri IG ni Bikoroto naho ariko ndashimira umuntu umwe ndashimira cyane cyane padiri wacu yego ahari yumve ko mushimiye wabwira cyane nawe bigende ukorera ikintu nabwira abafana ba Shena TV n'abanjye muri rusange ntabwo nzi niba ariko ntabwo babura wenda nabangahe ikintu nababwira ni ukubateguza ibintu birenze nta kindi nababwira kabisa kubashimira bwo nabikoze kenshi ndacyanabikora sina ngombwa ndetse ubundi iyo umuntu uzajya ukora ikintu cyiza cyo kunshyigikira ajya byumva ko namushimiye ajya byiyumvamo rwose ko ibyo bintu nabikoze ikindi ubwo ni ibintu birenze tugiye kubaha tugiye kubatamo birenze batwitege ari benshi kandi kabisa tuzabaha ibintu byiza byahatari bakunze Shena TV rero tuzasura ubutaha ariyo cyane baramwitama Bikoroto nawe Kavuna n'ukuri ni ku mutima anytime kuri Shena TV ni karibu nta hantu muhejwe pe mwafate mu rugo tuzasura ubutaha rero ciao yeah